icyamakuba umucwezi w'ubwo wa nyawe ntago ndabawe nari nabawe se kamacwezi ko ntago ujye ugahereza mu biganiro byose dukora ntago nyangahereza yego ngiye nda ambassadrice wabo ndabahagarariye hano mu Rwanda kandi icyo ngiye kuzanira u Rwanda bazakibona icyo ngiye kuzanira isi bazakibona yerega njyewe I'm proud of being umucwezi kazi kuko ibyo ngibyo unyaturiyeho mu kanya bireta bikugarukaho byihuse cyane kuko si njyewe uri bubikugarurireho birakugarukaho bikoresheje imbaraga nyine ubugerageje kubahuka kandi wakagombye kuzubaha nawe ubwawe ukazikunda kugira ngo nawe zigukunde yego kugira ngo zigushyigikire muzamuzica uno mubiri ugende ubundi nge ngaruke kandi none ngaruka nzagaruka mbazengereze mukeneye ubutumwa bubabwira ngo uriya mugore yavuze ngo ni umucwezi ngo ahagarariye abacwezi mu Rwanda ngo hari n'ibintu bishya agiye kuzana mu Rwanda ashishikariza abantu kwizera imyuka y'abacwezi ngo kubera ko ngo ibarindi reka da iriya myuka ni mibi ku rwego rw'ejo ikintu cyanyuma bakora ni ukugusandaga baguca indasago ku ntugu hanyuma bagasigamo uwo muti bagusizemo uwo muti rero bakubwira ko baguhaye umucwezi wo kukurinda ni ukuvuga ngo muri make ni abadayimoni nyine babaguhaye bo kugira gute bo kukurinda uwo muti niwo basiga niwo basiga muri izo ndasago ariko ibyo bintu ntabwo abarwayi baba babizi ibyabo bababwira ko ari ugusenga gusa naho iby'imiti byo bo nibo baba babizi mwarashatse mwaramuze twari twarahafashe mu Rwanda Kigali mwe mwarafashe mu Rwanda adutika ntiwigeze utwemerera adutika ntiwigeze utwemerera ubutunzi kandi twabuguha ubutunzi mwabuguha yego muzamangaye muzamangaye baguha na miliyoni magana atanu muzama miliyoni magana atanu muzama miliyoni magana atanu yewe twaguha na miliyari icyo ndashaka nicyo icyo nashaka nzajya nkora iki watubera umukozi nababera umukozi nkaba umurangi yego nabo murangi yego ngafatanya namwe kwica abantu bose wirirwa udutwika kuri televiziyo nirwa mbatwika kuri televiziyo twika hirya no hino ndabatwika hirya no hino suhuza ukadutwika ndasuhuza wagiye urekeraho yee ese tuzafate ndi wawe mashango dufatanye ntago twakorewe uwo mugabo wo hejuru uwo mugabo wo hejuru ntitwamukorera mu izina rya Yesu Kristo imyuka mibi y'abarangi n'abana be narabamaze ubica warabishe wishe umwana abana be biwunde nande abana bane uri umwarimu ariko nabuze urubyaro nkemwangira ko abyara yewe umwangira ko abyara ndagupfitse rero wa mwarimu we uri umwarimu agana he nahaye pansiyo kubera imyaka none kuciroga urogabane n'abantu maze kwica bange umuryango narawumaze warawumaze na baramu banje n'umugabo wanje niyo njyamwiciye umugabo wawe wa mbere umugabo wawe wa mbere niwamwiciye njyamwiciye kubera kutabyara navugaga ko ari utabyara uwo mugabo kugira ngo ushake undi kugira ngo nshake undi ndebe ko nabyara sinabyara n'uwo mugore nicyo mwangira kubera ko yabyaye umva umuriro umva umuriro uzongera uzongera ndagutwika ndagutwika umva umuriro izina rya Yesu rirakomeye izina rya Yesu ni muryambare izina rya Yesu murigendane haba ninjoro haba ku manywa haba mu gitondo mwaba muryamye izina rya Yesu rirakomeye niko bantu munkurikiranye izina rya Yesu mbabwira ukuntu ribakiza abantu mujya murota ibintu bibaniga bibajwigiriza ukabura ububwira umugabo wawe cyangwa umugore ukabura ububwira umuntu mwegeranye bikakuniga ari hembe bakohereje rikwica wajya kumva umutima uravuze ngo mu izina rya Yesu gato bihita birekura bikagenda kubera ko niba hari ikintu kinetarariza niba hari ikintu gica intege satani n'abadayimoni ni izina rya Yesu ririmo imbaraga si ugupfa kurivuga izina rya Yesu si ukupfa kuvuga izina rya Yesu kubyiboneye bisaba kuba ryaraguhinduye mureke abantu bansiga ibiziba birwa banbeshyira banteka imitwe Yesu ari muri jya akorera muri jye turararana turagendana turazindukana turirirwa na Yesu arakorera muri jyewe ubu imbaraga zongeye zikubye maze kubona biriya bintu ubu imbaraga zongeye zabaye nyinshi banyamadini nimwugurure nta tike tubasaba nta amazi tubasaba ntaki nimutwugururire tuza mu nsengero iwanyu umpereze amasaha ane mfata amasaha abiri yo kwigisha ijambo ry'imana nigishe Yesu Kristo mu nguni ze zose z'ubutumwa bwiza nigisha imbaraga za Yesu zibohora zitwika abazimu n'abadayimoni njyewe iyo ndimo nigisha iyo ndimo nsoma ijambo ry'imana nanyuze mu murongo mwiza wa Yesu dayimoni zitangira kubwejagura ntarasenga hari n'abajya basohoka bakaducika bakirukanka nkabwira abadiyakoni ati mubagarure abarozi bajya baza mu iteraniro iyi myuka abantu bakoresha imyuka uriya rya Yesu ni ryo ryirukana abadayimoni izina rya Yesu ni ryo rikiza abarwayi izina rya Yesu ni ryo rishyiza abarwayi izina rya Yesu ni ryo byose engere yose wanyuramo inzira zose wanyuramo inzira ni Yesu Kristo inzira ni Yesu inzira ni Yesu
Yesu irizina iyo narihenda henze nkabana naryo neza nsengera abarwayi nkamagana biri bose bagakira neza iyi irizina bamaze kuryakira neza ritangira gukora imirimo n'ibitangaza uko ngenda nyura mu bantu gutya ngenda mvuga izo sina rya Yesu abantu bagenda babahoka mu izina rya nde cya Yesu haleluya yama kuko twashira habe no guhumbya twashira haleluya nimukanguke mushake Yesu muzima mumwegere niwe buye rizima byanzwe na ruhasi ariko ku mana ryabaye guhoberana mugize gute muhoberane mwegeranye kuba nta mugabo uhobera umukobwa cyangwa umugore haleluya mu izina rya Yesu Kristo rifite ubutware abazimu n'abadayimoni batezaga uburibwe abazimu n'abadayimoni bateza uburwayi dayimoni soka muri aba bantu mu izina rya Yesu Kristo imbaraga z'umwijima ndazitwite imbaraga mbi z'amahembe ndazitwite dayimoni va hagati y'aba bantu dayimoni uteza uburibwe ndagutwite mu izina rya nde Nibanga yambaye kugendana na Yesu nibanga yambaye ngari yambaye haleluya kagarukiya tugukomeye amashuri umwami mwiza tugukomeye amashuri umwami mwiza kwirukanya abasimu n'abadayimoni mu izina rya Yesu aya mashina yo kugushimira aya mashina yo kugushimira uri umwami mwiza aya mashia abagabo n'abagore izi mpundu z'abagore nizo kugushimira uri umwami mwiza uri umwami ukiza uri umwami ukora uri umwami ubohora uri umwami ukora imirimo n'ibitangaza mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo amen haleluya mwiyumve neza uburyo mwari murwaye nimwicare mwiyumve kwiyumva n'ahantu waribwaga ikintu cyari kikubangamiye ubundi iyo umaze kwiyumva neza uzamura ibiganza abantu mukize mwari murwaye muzamura ibiganza muzamura ibiganza muzamura ibiganza cyane turebe abwe n'umunani n'icyenda mirongo irindwi irindwi mukomeze irindwi n'umwe irindwi na babiri irindwi na batatu irindwi na bane irindwi na batanu irindwi na batanu irindwi na batandatu irindwi na barindwi irindwi n'umunani irindwi n'icyenda mirongo inani nane mirongo inani na babiri inani na batatu dukomere Yesu amashyi na hano barahari abantu mirongo inani na bangahe twabonye muganga we utuvurira abantu mirongo inani na bangahe bakize hari amazi twabamenyeho hari amavuta twabamenyeho hari amafu twabamenyeho iryo zina rya Yesu nababwiraga nimuritahane rikora imirimo n'ibitangaza iyo uri musenga unasenye uwisengera unasengera n'umuryango ni ukuvuga ngo muri make uba uri mutuma baba dayimoni bari muri wa muti kujya guteza ibibazo muri ba bandi wagize gute wavuze wasengeye ushobora gusanga barwaye indwara zidasobanutse ushobora gusanga umuntu afite wenda mucuruzanya n'urugero kuyakubona ukabona yagize ibihombo bidasanzwe wenda ari inshuti yawe hanyuma yakubwira ati ko mbona byanze bimeze bite ukamubwira ati nyamara hari ahantu nakujyana kandi ikindi kintu abantu bagomba kumenya ntabwo mubarungi bavuga ko bavura ahubwo n'abantu bafite ibibazo byo mu buzima busanzwe inyatsi umusore wabuze umugabo umugore wabuze umugabo abatabyara ibyo byose ni ibibazo biba mu barundi bavuga ko gire bagira gute babikemura ni ukuvuga ngo wambaje imana si urumurozi n'urumurozi none uriyobera nyakurinde umurungi se murungi wajya murungi n'abakiriya bakoze rero wamwumvise nako bagende ngo urinde ndi umukozi w'imana ndatwika mu izina rya Yesu ndatwika mu izina rya Yesu genda umukozi w'imana izo mbaraga zidasanzwe zikura izo mbaraga zikura muri Yesu imbaraga zidasanzwe zikura muri Yesu ngo tuzakwatire iyo tubwira izina ryawe umumwatira nde twarakubuze ariko nta mwanya mfite wo kuza gusobanura ku muntu wirirwa umvuga amvuga ibinyoma amvuga amagambo akubesha kugira ngo akunde arye ariko noneho umuntu wese urwanya ubutumwa bwiza umuntu wese urwanya imbaraga za Yesu Kristo zikorera mu isi no mu bantu uwo nguwo nzahangana nawe nkoresheje izina rya Yesu Kristo sintera n'ingumi sintera n'ibipfunsi ntabwo ntukana ariko izina rya Yesu ndarihamagara rigakora imirimo n'ibitangaza icyo rero ntabwo nzakihanganira njyewe riziyo nabanye na Yesu Kristo tukabana sawa sawa iyo nageze mu iteraniro nkigisha Yesu
Yesu Kristo ngamucengeza mu bantu nkumva ibihe byiza byamanutse nkumva ikirere cyugurutse abadayimoni batangira gushya ariko abantu mujye mutwandikira muri commentaire muribuka neza mu materaniro ari ya kunkuru nziza nari ndimo ndikwigisha ijambo ry'Imana ngiye kumva numva umugore iruhande rwanjye arahaguruka arasakuza ati narinje kusenya iteraniro ati narinje kuriroga narinje kurihumanya ati kuzima abantu mu raporo ati narinje kuritwara none ndahiye Yesu ajya mpindura umuriro nanyura mu iteraniro abarwayi barimo bagakira Yesu ajya mpindura umuriro nanyura mu barangi nanyura mu bantu bafite imbaraga mbingenda mu nzira bakirukanka kubera ko Yesu ari muri gihe narahamagawe zina rya Yesu abarangi yomyuka ndayahangi yomyuka mukomera ye woroshe nk'amasayinga woroshe nk'amasayinga ikitaro rya Yesu Kristo wamurangiwe wambaraga mbiwe imbaraga zanyu ndazitwitse wega mwaratsindosha Yitwa n'umugabo w'ejuru n'abanyaruguru. Mwe murabaye? Twebwe turabagiye. Mwe murabagepfo? Yego. Murabagepfo? Murabagepfo. Bravo hasi. Barabatwambuye nyine. Narabambuye. Ngereranyije. Murama amafaranga ngahe? Ngereranyije. Murama amafaranga y'umakorere? Murama amafaranga y'umakorere? Ntabwo twagushobora. Ntabwo twagushobora. Murama ngahe? Ntabwo twagushobora. Amaraso ya Yesu ni ikiguzi gikomeye. Amaraso ya Yesu ni ikiguzi gikomeye. Amaraso ya Yesu ni ikiguzi gikomeye. Murahiye. Murahiye. Umuriro ni mwinshi. Umuriro ni mwinshi. Mwari mwashase. Ndimo ndi kumusengera daimoni ziravuga ati twebwe twafashe urusengero dushinzwe guhumanya dushinzwe kuroga duteza kanseri duteza ibibyimba duteza diabete duteza umuvudu kw'amaraso duteza ibinibi duteza abantu bitotsi mu gusinzira duteza abantu kunywa inzoga n'urusengero rumwe rwahoze rimwe imbaraga z'Imana rwa ADEPR rwinjiwe n'abarangi ntibabimenya none nza gutungurwa harimo n'abakora isuku kugira ngo abone uko batongera kumwe koropa ku cyumweru cyangwa kwa kangaye bategura bagenda batongera amazi batongereye bashizemo imyuka mibagenda bayamijagira ku ruhimbi bayamijagira mu baririmbyi bayamijagira mu iteraniro ugasanga iteraniro uragira mu kamera nk'umuntu uri kwasa ku rutare ukabona izina rya Yesu nta mbaraga rifite bavuga ukabona izina rya Yesu ntirifite ubutware bwo gusenya no gushwanyaguza imbaraga z'abadayimoni nsenga Imana rize hirya no hino kuri YouTube baramvuga barambeshyera barahaguruka bakavuga bakinjirira umuryango wanjye bakinjirira business inkora bakinjirira iki ibyo ngibyo ni mubikore aha twebwe dushinzwe no guteza indwara mu bantu nizerize muteza duteza kanseri duteza diabete dukora amaraso mwijima indwara zose zino z'abadayimoni zose turaziteza abantu mwaroze mu rusengero ni bande rero vuba abo mwafunze kutabyara abo mwafunze kutashaka mu izina rya Yesu Kristo ntabwo ngumwanya ninde mbwira vuba vuba icyo mwakoze mu rugo rusengero wambwiye ngo umudiyakoni uri iki muririmbye muririmba mu yakorari twitongeramo mu rusengero nko ku cyumweru akaba arushinzwe gutongera ushinzwe gutongera yitwa nde Imana yamuhaye nize impano afite impano zo kuzasengera abantu ushaka kuzizimya ntabwo bigikunze rero amushyiragaho inyenyeri aho ugeze hose bakamuroga wamushyizeho inyenyeri mu izina rya Yesu ndatwite imbaraga mu izina rya Yesu mu izina rya Yesu mutangiye kuza guhora ni bikini kumva hejuru hano muhora muri bande hano murahazi mwebwe abarangi ntambaraga mufite mwaratsinzwe mu izina rya Yesu roboti se buri imyuka y'abarangi ishobora guteza umuntu gukora ibyaha nibyo gusa bakora iyo wavuyemo nibyo bakora gusa natangiye kunywa inzoga nyinshi ntangira kurara mu kabari indaya nyinshi nta kintu umuntu gukora ibyaha nibyo gusa bakora iyo wavuyemo nibyo bakora gusa natangiye kunywa inzoga nyinshi ntangira kurara mu kabari indaya nyinshi nta kintu na kimwe nakora ngo kimpire nibera mu rugo buzima bw'akavuyo nibwo natangiye gutekereza aho ngaho rero niho Imana yasanze nari narafashe icyemezo cyo kuvayo nta mutima nigeze ngiraho kujyayo ariko noneho bankurikiza ni ukuvuga ngo bankurikira naho undi batangira kunteza intambara z'ibyaha nibera mu bye ko najya ntibuka ko sima ibi bintu ndimo bizarangira ntangira no gutangira gutekereza Imana karabure na
kandi gawe yaratanzwe. Umwana yaratanzwe. Yaratanzwe n'umujyango. Yatanzwe n'umujyango. Vamo amuzwe. Vamo washizemo ibiki inzoka ibiki zirimo rekura abazi ko aramarage rekura numara rekura no muri nyabazi izina rya Yesu ndagutwitse no mu mabere ndagutwitse ndabizi nyine bose wagiye yo mu izina rya Yesu mu izina rya Yesu wa muroziwe ndagutwitse mu izina rya Yesu umva umuriro ukorana niye myuka barangi yabarangi ni yabarangi nabimenye nyine yabarangi imyuka nibi yabarangi ni soko rero wow turaheza kandi neza wow turaheza kandi neza iyo nzu y'inzuzi zawe yitirimo neza amabati akorwa n'uruganda Salama Mashini n'uruganda rwakorera amabati y'ubwoko bwose mu mabara 28 rubakorera amabati arambana umucyo gukomera byo niturushanwa turayoboye kubw'ibyo rero abifuza gukatisha amabati ibisenge by'inzu zanyu inzu zo guturamo amashuri amavuriro insengero inzu z'ubucuruzi abifuza imireko kwifata amazi y'imvura avuye ku mabati abifuza imifuniko y'amabati nimutugane mu mujyi wa Kigali mu karere ka Gasabo utambitse umuso bw'umuhanda wa House umurenge wa Jabana ku bindi bisobanuro mwamagara kuri 0788 30 84 77 cyangwa se 0789 93 32 28 kubatwara amabati menshi kandi tubafitiye imodoka ibatwaza bakiriya bacu beza turabashimira uburyo mwahisemo matera ya Relax Foam na Dada Mattress turava mu bwiza tujya mu bundi uruganda rwanyu rwabakoreye indi matera nziza uryama ukavimvira ukarota neza ukabaduka n'imbaraga zigufasha gucyura umubyizi ariyo Rose Foam kubifuza kurangura no kuduhagararira hirya no hino mu gihugu mwadusanga mu mujyi wa Kigali mu karere ka Gasabo uzamutse umoso bw'umuhanda wa House umurenge wa Jabana abifuza kugura kuri detaye ni mu nyarukire hirya no hino mu gihugu mu bazacururizwa matera mwaduhamagara kuri 0788 64 98 28 kubatwara matera nyinshi kandi tubafitiye imodoka zibatwaza Magaze ma Colombi ti terwa ishema no kurimba wambitswe n'aya mangazini y'abasirimu atambuka mu bimbera gahabwa ijambo hakomeye nawe rero hanyura n'umucyo muri costume sur mesure amashat slim fit urukweto nkuru n'umukandara bikwereka bazi kwambara amapantaro n'ama jeans azira gucuye ama t-shirt n'ibindi original Magaze ma Colombi yivanira iburayi Magaze ma Colombi ni muri Kigali Car Free Zone ruhande neza rwa KCB telefone ni 0788 68 73 74 na 0778 54 37 08 08. Reka mbasuze kandi mbifurize ibihe byiza nshuti bakunzi bakundwa muri Kristo Yesu mwese mwese mudukurikiranye muri hano mu gihugu cy'u Rwanda ndetse n'abadukurikirana hanze y'imbibi z'imipaka y'u Rwanda ubwo ndavuga abari Burundi abari Tanzania na Congo na Uganda bino bihugu duhana imbibi n'ibindi bihugu bya Afrika birya no hino turasuhuza abantu bari muri Amerika abantu bari muri Canada nubwo na yari Amerika abantu bari Burayi mwese mwese reka mbasuze kandi mbifurize amahoro ya Kristo kugira ngo abe mu mitima yanyu ndi Nsengimana Elisa anundi tugarutse muri izi studio zacu za Isaro TV kugira ngo tuganire ariko ibyo tuganire incamake mwamaze kuzibona ano kugira ngo dufatikanye kugira ngo turebere hamwe uburyo dukwiriye kuba maso kuko satani we arakamejeje kandi arakataje imyuka mibi imbaraga mbi zose zihiga ubugingo bw'abantu zihiga imibiri y'abantu izo zirakataje nimudahungira muri Yesu nimudahungira mu ijambo ry'Imana ngo ribabohore ribafashe ribakure imigo zose za satani bakure ngo zose z'imyuka mibi ntago biri bube byiza reka rero dusenge atwinginge Imana kugira ngo ibane natwe muri iki kiganiro cyacu kuko
murabizi nyine ko ari ngombwa kugira ngo dutangize amasengesho kugira ngo ibyo wumva nibyo tuvuga bize kugufasha kandi bigira bikuvana naho bikugeza ndagusabye kugira ngo ukurikirane iki kiganiro ntago kira bakirekire cyane ariko umba bari ukurikirane muraza kumva amwe mu majwi turashyiramo hano ayo majwi uze kuyumva ariko ntana gutera ubwoba ntaguhahamure na majwi y'abantu twagiye dusengera hari nabo twagiye dufata gutya imbona nkubona ari abarozi baje mu rusengero kwangiza kwica amateraniro ibyo byose hari imbaraga za Yesu Kristo zibikora kandi zishoboza abantu iyo bamwemereye kugira ngo ature muri bo mu izina rya Yesu Kristo rifite ubutware ni izina rikomeye bibiri irambwira ngo ni izina ryahawe abantu kugira ngo barikiriremo kandi babiribohokeremo ni izina ryatsinze Satani n'abadayimoni ni izina rikomeye rizatanga ubugingo ni izina ritanga amahoro ni izina ritanga ibyishimo mu buzima bw'abababuze ni izina ryirukana abazimu n'abadayimoni nyabingi zigashimyuka barangi gashimyuka bacwezi gashya imbaraga mbi z'abagome n'abagambanye imbaraga mbi zose z'umwijima zigatsindwa mu izina rya Yesu Kristo mana ndasenze kugira ngo urukire gutwika no kumaraho imirimo mibi yose ikomeje kubangamira ubwoko bw'Imana imyuka mibi ikorera mu nsengero ikorera mu miryango imyuka mibi izengurutse iki gihugu n'iki kirere imyuka mibi izengurutse isi yose ndakubita hasi kurwanya no kukuraho imbaraga mbi zose zirwanya abantu b'Imana mu izina rya Yesu Kristo mana nta kindi kinzanye hano nze gusobanurira bene data kugira ngo babe maso kandi bahumuke babe maso kuko amazi si yayandi ibintu byarahindutse naga ari kwa kundi basanzwe babizi abantu bambara imbaraga bashoboza bakure mu kurangara bararangaye bari mu gahuge kandi mu gahuge ni umwanzi injirira ni umwanzi afatira abantu bafashwe miri bafashwe matekwa abantu barafashwe barafitwe mu izina rya Yesu Kristo abadayimoni binjiriye abantu binjira mu ngo zabo binjira mu buriri binjira mu mitima binjira mu bwonko binjira ingingo zose abantu barinjira abadayimoni barazikutse babaga ikuzimu abadayimoni babaga muturura abadayimoni babaga mu marimbi none barazikutse bageze mu ngo z'abantu bageze mu mitima y'abantu nyemerera ururukire gutanga umucyo muri iki gihugu nyemerera ururukire kweza mu izina rya Yesu weza iki gihugu imbaraga mbi zose zikigendagendamo z'abadayimoni zose zihunge zitsindwe mu izina rya Yesu tanga imbaraga mu madini tanga imbaraga aho bitwa kuhasengera abantu bave mu gahuge bave mu biryo bave mu mikati bave mu mafaranga bave mu mamodoka n'ibidafite umumaro wirwa barwanira kuko Satani ari guhiga ubugingo bwabo ari guhiga ubugingo bw'abayoboke ari guhiga ubugingo mu izina rya Yesu kandi cyagamije no kugira ngo abantu bapfe barimbutse kandi umunsi kundi turashyingura nyemerera ukore ku bwonko bw'abayoboye amadini nyemerera ukore ku maso yabo bahumuke barebe nyemerera ukore ku matwi yabo bazibuke bumve nyemerera amaso yabo yahumure rwose ibyo bareba bivangavangitiranye muri iyi siri ntago aryo bakagombye kuba bareba bakwiriye kureba iyo tujya bakamenya imbaraga zitwugarije mbi kandi bakamenya ko hari imbaraga zirimo ubutsinzi za Yesu Kristo haleluya Yesu uri umwami mwiza bana natwe rero tugire neza udufashe kino kiganiro ibi tugiye gushyiraho abantu babikuriremo babyungukiremo bibatere gukanguka bibatere kuba maso urakoze Yesu icyubahiro n'ikibi cyawe ni mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo amen Imana y'amahoro ibaho umugisha kandi bagirire neza mwabonye izo ncamake uburyo hari amagambo mwumvisheho n'ubundi kandi mwe mushobora kuba mwanumvishe harimo n'abagiye banyoherereza ikiganiro abantu bumvishije kuri niba ari 3D TV Rwanda abantu banyoherereje ati twumvire mukozi w'Imana ni wowe uje usenga uvuga aya magambo ati abacwezi imyuka y'abarangi ati ibi ni ibiki umuntu avuze ko uhagarariye abacwezi mu gihugu cy'u Rwanda meze gute bimeze bite nuko nabyumvise ariko hari n'ikindi nanigeze numva uriya mubyeyi yivugira ko yamaganye abantu basenga ngo bahamagara imana z'abisirayeli ngo imana ngo za Yesu ngo nakizo ntacyo zimaze ngo abantu be kwirukana nyabingi ngo be kwirukana ngo ibitega n'amahembe ngo ibyo nibyo bibarinda nibyo bibarinda ubuzima oh no iyo ni imyuka mibi cyane tugiye gusenya twivuye inyuma tugiye gusenya imyuka y'abarozi tugiye gusenya imyuka y'abapfumu tugiye gusenya imyuka ya nyabingi tugiye gusenya imyuka y'abanyamadini bihishe inyuma mu izina rya Yesu Imana idushoboze icyo rero nababwira nshuti bavandimwe uyu mudamu ntago ndibuze kumuvugaho ibintu byinshi cyane kuko ibyo yavuze yivugiye birasobanutse ariko noneho dufite mugenzi we babanaga muri ibi bintu by'abarangi we ari buze kutubwira mwumvishe n'ukuntu avuga ari buze kutubwira yabaye mu barangi imyaka myinshi iyo myuka ya gicweza yibamo agera igihe abavama bavuyemo bimutera no kwandika igitabo kugira ngo wenda kizagere kuri benshi ndetse icyo gitabo agishyira ku buntu kugira ngo umuntu wese ugishaka gisome amenye imbaraga mbi zihishe amenye imyuka mibi yihishe muri ramwe mu madini kuko
hari n'abashatse kumenya ngo abacwezi ni iki. Abacwezi ni imyuka mibi ituye mu idini ryitwa abarangi. Abarangi nabo si imyuka mibi, ni izina ry'abantu, ariko ni izina ry'idini, ariko idini risenga abamarayika bera. Idini rikoresha imbaraga mbi z'umwijima ku mugaragaro. Impamvu mbivuga, iyo turi gusengera abarwayi iteka ryose, abantu twagiye tubana mu nsengero, nagiye ngera nabo bantu mugiye kumva, n'abantu nagiye nsanga mu rusengero, naratunguwe ngeze ahantu mu cyaro, ngeze ahantu hatari televiziyo ngo mvuge ngo barandeba, ndimo ndi gusengera umuntu, ndimo ndi kwirukana dayimoni zari ziri mu rusengero, umuntu arangije avuga ati waratuzengereje, urasuhuza kuri televiziyo ukadutwika. Iyi myuka ya kirangi cyangwa se y'abacwezi ni imyuka menya ikanavumbura, igahanura, ikarondora, ari isenye ingo za buri munsi. Uzajya kumva umve ngo umuntu yahanuye, umuntu avuga ngo uyu mugore si uwawe, cyangwa uyu mugabo si uwawe, cyangwa se uyu mureke. Mbese ni imyuka ishinzwe kugonganisha abantu. Abayizeye bo bayizeye nk'imyuka y'ukuri, ariko ntago ari imyuka y'ukuri. Nabo kwigi bahindukira ikabakoramo, ikabica, kwigi bakoramo ikabatwarira abana, ikabatwarira abagabo, ikabatwarira abagore. Iyi ni imyuka mibi cyane. Ntarakomeza, iyi myuka abarangi basenga yitwa ngo n'abamarayika bera basenga, ni imyuka ikomoka kuri mu ijuru. Bari cyari igikundi cy'abaga mu ijuru cy'abamarayika, nyuma kiza kugoma, kiza kwigomeka hamwe na shebuja Satani, banga kwemera ko Imana iremo umuntu. Murabizi Bibiliya mu itangiriro harabivuga ngo cyakiyoka kiracibwa, ari wo mwanzi wa kera Satani, ngo kiramanurwa mu isi, ngo kimanuka kivuga ngo nanjye umuntu ntazigera mbanaho. Abo badayimoni ntibapfa, abo badayimoni ntibasaza, abo bavuye mu ijuru birukanwa ari abamarayika baba badayimoni. Izo ni ingabo zishinzwe kwangiza abantu, kwica abantu, kuyobya abantu, cyane cyane zigamije kuyobya abantu. Imyuka y'abarangi y'abacwezi ni imyuka igamije kuyobya abantu ngo batizera Yesu Kristo, ni imyuka igamije kuyobya abantu ngo batazajya mu ijuru. Kuko Satani n'iyi myuka iyo bakorera, iyo bavuye barahazi, bazi ko ari ahantu heza, kandi bazi ko batazajyayo, kuko nta dayimoni ikizwa, nta Satani ikizwa. Kubw'ibyo rero binjiye mu madini, baseseye mu baririmbyi, baseseye mu bapasiteri, mu gipasiteri, baseseye mu nshingano zose, baseseye mu baririmbyi. Naratunguwe, ndimo ndi gusengera umuntu, ndimo ndi kumusengera, dayimoni ziravuga ati twebwe twafashe urusengero, dushinzwe guhumanya, dushinzwe kuroga, duteza kanseri, duteza ibibyimba, duteza diabete, duteza umuvuduko w'amaraso, duteza ibinibi, duteza abantu ibitotsi mu gusinzira, duteza abantu kunywa inzoga. Ni urusengero rumwe rwahoze rumwe imbaraga z'Imana rwa ADEPR rwinjiriwe n'abarangi ntibabimenya. None nza gutungurwa, harimo n'abakora isuku kugira ngo abone uko batongera ku mwakoropa ku cyumweru cyangwa ku wakangaye, bategura bagenda batongera amazi batongereye bashyizemo imyuka mibi, bagenda bayamijagira ku ruhimbi, bayamijagira mu baririmbyi, bayamijagira mu iteraniro, ugasanga iteraniro uragira mu kamera nk'umuntu uri kwasa ku rutare, ukabona izina rya Yesu nta mbaraga rifite bavuga, ukabona izina rya Yesu ntirifite ubutware bwo gusenya no gushwanyaguza imbaraga z'abadayimoni. Niyo mirimo yabo. Niyo mpamvu rero nsenga Imana rize hirya no hino kuri YouTube, baramvuga, barambeshyera, barahaguruka, bakavuga, bakinjirira umuryango wanjye, bakinjirira business nkora, bakinjirira iki. Ibyo ngibyo nimubikore, nibimbabaza hari izindi nzego zindi zikugomba kubimfasha. Ariko nta mwanya mfite wo kuza gusobanura ku muntu wirirwa umvuga, amvuga ibinyoma, amvuga amagambo kubesha kugira ngo akunda rye. Ariko noneho umuntu uzaza ashaka kurwanya izina rya Yesu Kristo, umuntu wese uzaza kurwanya ubukristo, ubwo agahanga naragateze, n'agatuza naragateze. Niba muri abagabo ni mukamene, niba muri abagabo mugira icyo munkoraho. Umuntu wese urwanya ubutumwa bwiza, umuntu wese urwanya imbaraga za Yesu Kristo zikorera mu isi no mu bantu, uwo ngo nzahangana nawe nkoresheje izina rya Yesu Kristo. Sintera n'ingumi, sintera n'ibipfunsi, ntabwo ntukana, ariko izina rya Yesu ndarihamagara rigakora imirimo n'ibi tangaza. Icyo rero ntabwo nzakihanganira. Jyewe Liziyo nabanye na Yesu Kristo, nkagendana n'Imana neza, tukabana sawa sawa. Iyo nageze mu iteraniro nkigisha Yesu Kristo, nkamucengeza mu bantu, nkumva ibihe byiza byamanutse, nkumva ikirere cyugurutse, abadayimoni batangira gushya. Ariko abantu mujye mutwandikira muri komanteri, muribuka neza mu materaniro hariya ku Nkuru Nziza, nari ndimo ndi kwigisha ijambo ry'Imana, ngiye kumva numva umugore iruhande rwanjye arahaguruka arasakuza ati narinje gusenya iteraniro, ati narinje kuriroga, narinje kurihumanya, ati kuzima babantumye raporo, ati narinje kuritwara, none ndahiye. Yesu ajya mpindura umuriro, nanyura mu iteraniro abarwayi barimo bagakira. Yesu ajya mpindura umuriro, nanyura mu barangi, nanyura mu bantu bafite imbaraga mbi ngenda mu nzira
kwirukira bakirukanka kubera ko Yesu ari muri ge narahamagawe Yesu yarampamagaye ngo mukorere kandi nzamukorera kandi yewe umva kabone niyo napfa niyo navaho Yesu afite abakozi benshi ikindi natoje abantu n'ubu ngiye gutoza abantu ngiye kubatoza kwizera Yesu banyamadini muhindura inyigisho mwigisha bibiri irambwira ngo kuko narindi zina ryahawe abantu uretse izina rya Yesu Kristo bahawe ryo gukiriramo muri commentaire bari bubyandike muri buze kubibona ngiye bariye najyaga nsengera umuhungu wa abadayimoni noneho nkijijisha kugira ngo nereke abakristo turi kumwe imbaraga za Yesu agaciro rifite ngasenga mvuga ngo ndakwirukana mu izina ry'Imana isumba byose ngo ndakwirukana mu izina ry'Imana yaremye ijuru n'isi ngo dayimoni ndakwirukana mu izina ry'Imana iza yashinze imfatiro z'isi dayimoni zigaseka navuga izina rya Yesu ngo cyo kizina wikivuga we cyo kizina kiradutwika icyo kizina cyo hejuru n'ikibini tukemera twe turabagepfo izina rya Yesu rirakomeye izina rya Yesu ni muryambare izina rya Yesu muri gendane haba ninjoro haba kumanywa haba mu gitondo mwaba muryamye izina rya Yesu rirakomeye niko bantu munkurikiranye izina rya Yesu mbabwira ukuntu ribakiza abantu mujya murota ibintu bibaniga bibajwigiriza ukabura ubwira umugabo wawe cyangwa umugore ukabura ubwira umuntu mwegeranye bikakuniga rihembe bakohereje rikwica wajya kumva umutima uravuze ngo mu izina rya Yesu gato bihita birekura bikagenda kubera ko niba hari ikintu kinetarariza niba hari ikintu gicinege satani n'abadayimoni ni izina rya Yesu ririmo imbaraga si ugupfa kurivuga izina rya Yesu si ukupfa kuvuga izina rya Yesu kubyiboneye bisaba kuba ryaraguhinduye mureke abantu bansiga ibiziba birwa banbeshyira banteka imitwe Yesu ari muri jye akorera muri jye turararana turagendana turazindukana turirirwa na Yesu arakorera muri jyewe ubi imbaraga zongeye zikubye maze kubona biriya bintu ubi imbaraga zongeye zabaye nyinshi banyamadini Nimwugurure nta tike tubasaba nta mazi tubasaba ntaki nimutwugurure tuza mu nsengeri wanyu unye umpereza amasahane mfata amasaha abiri yo kwigisha ijambo ry'Imana nigishe Yesu Kristo mu nguni ze zose z'ubutumwa bwiza nigisha imbaraga za Yesu zibohora zitwika abazimu n'abadayimoni njyewe iyo ndimo nigisha iyo ndimo nsoma ijambo ry'Imana nanyuze mu murongo mwiza wa Yesu dayimoni zitangira kubwejagura ntarasenga hari n'abajya basohoka bakaducika bakirukanka nkabwira abadiyakoni mubagarure abarozi bajya baza mu iteraniro iyi myuka abantu bakoresha imyuka noneho twatangaje ahantu tuzajya guteraniro abarangi baraza n'ubundi no muri ayo masengero babari cyane ko barangi burya nubwo bagira idini ya kirangi ariko babwira abantu kujya mu madini yose bagamije guca imbaraga ubukristo n'abakristo ariko baraza ntihagire icyo bikora ejo ni twagiye mu Bugesera mu ivuga butumwa baduteza impanuka baradukumira umuyobozi waho arambwira ati niko hano hameze iyo twatumiye umuntu ufite imbaraga z'Imana tibarara bamurwanya bamuhiga ariko murarwanya utarwanyika Yesu ari muri jyewe ikimenyimenyi mwumve kuntu dayimoni zibwejagurira mu bantu bariya abantu babwejagura ni dayimoni zirimo zibwejagura hari abo dufata mpiri tukamufata ari umurozi agatangira kuvuga ku buryo ari umurozi yaraje kuroga hari n'abo dusengera abarwaye noneho dayimoni babashyizemo zikabavuga giramo iyi myuka rero nshaka kubabwira iyi myuka yitwa imyuka y'abacwezi ni imyuka mibi uriya mugore yavuze ngo ni umucwezi ngo hagarariye abacwezi mu Rwanda ngo hari n'ibintu bishya agiye kuzana mu Rwanda ashishikariza abantu kwizera imyuka y'abacwezi ngo kubera ko ngo ibarindi reka da iriya myuka ni mibi ku rwego rwo hejuru yewe umva reka mbabwire ngiye kubategurira iminsi yo kubategurira inyigisho zijyanye ndabanza mbereke ingaruka mbi z'amarozi ndaza mbabwire ejo bundi nabonye umupastor avuga ukuntu yapfushije umukobwa noneho mu gihe yateguraga ngo kwibuka uwo mukobwa umwaka ugiye kurangira umudamu we nawe ahita apfa ubu dufite imyuka igenda yisirisinga mu muryango ukajya kumva ku muntu aravuze ngo buriya muryango wicwa na kanseri nzababwira uburyo dayimoni umuntu urwaye kanseri iyapfuye roho ya kanseri yari murimo irazamuka igahita yinjira mu wundi ukurikira hari umugabo umwe nawe uherutse gupfa umugabo w'umusirikare uherutse gupfa apfayishwe na kanseri amaze gupfa hatarashira amezi ane mushiki we nawe ejo bundi yarapfuye aguye hari i Kanombe
baramushinguye ndaza mbabwiriza imbaraga zica abantu ibintu bibazengurukaho bigenda bibagarukaho ndashaka ngo dufatanye ducize imbaraga ariko ntago uzankurikira urangaye ntago uzankurikira rirwa kuri YouTube ureba ibintu by'amatiku bidafite umumaro bidatanga ubuzima bidatanga ubugingo oya nimwumve ibintu bitanga ubugingo rega namwe mwafatiwe henshi satani yabanza bafatisha amatiku ari kuri YouTube abafatisha abantu birwa bavuga ibintu by'ubushenzi n'ubushego n'ibintu bidafite umumaro abafatisha mu bintu byinshi kandi nabyo nzababwira uburyo iyi myuka ya kirangi iyi myuka y'abacwezi igenda niyo mpamvu nsenga Imana rize mutambona muri hiririririri jyewe uzazenguruka Kigali ntuzapfa kumbona jyewe ngira kondisiyo ngenderaho Yesu yampaye kubera ko dufite abantu hari abanyamadini bafite imbaraga zinaniza abakozi b'Imana banyabo hari abitwa ngo nizabakirisitu biyoberanya mu idini kandi ari abarangi bananiza imbaraga z'abakozi b'Imana abahanuzi nzababwira uburyo bakora ku bahanuzi bagahita babinjizamo imbaraga zihanura z'abadayimoni agatangira guhanura ibintu bisopanya biteranya bibesha igihugu kiguyemo akaga amaraso aramenetse intambara iraje ibintu nk'ibyo nta buhanuzi buzima bagira bashobora guhanura kandi agahanura ko ibintu yeretswe wagakomeza kumva ko ari Imana iri kumubwira kandi ari Satani imubwira niyo mpamvu umuntu abahanura ibintu bidasohora bitabaho nukubera ko barinjiriwe nzababwira rero ibintu by'uruze rero abantu bahoramo kuri za YouTube hirya no hino merutse kujya gusengera ku musozi ahantu ntavuze masanga abantu buzu uyu musozi ishyamba ryuzuye ari urwererane ngiye kumva numva imisengera abantu basenga umuntu agahera mu gitondo ari guhanurira abantu hariya hakurya jabana niba ari jabana niba ari bwera mvura niba ari hehe nge nkajya numva nubwo nari ndi kwigisha abantu twati muri kagurupe kacu n'umuntu rwandaritse ngo ngeyo ndebe ubuhanuzi buri hariya we ndebe umuntu ukuntu ahera mu gitondo hanubura tugataha umuntu ari guhanurira abantu ewewe iyo ni imyuka ya kirangira gukorera mu madini yamaze gufata abantu niyo mpamvu mubona amateranira abantu baterana mu masengero amenshi ntambaraga kigira kera ijambo ry'Imana ryaravugwaga mu rusengero abaririmbyi baririmba amasengesho yaza abarozi bagatangira gushya bagatangira gusohoka bajya hanze ukabona abandi batashye kubera ko imbaraga za Yesu ziri kubatwika ibyo ni ibintu byagiye bigaragara na bene data turi kumwe mu materaniro tugasenga ukabona umuntu aragiye reka mbabwire ikindi mu materaniro ya nyuma twagize ku nkuru nziza narinjiye mvuye mu rugo ngeze ku rusengero nkigera mu muryango ijwi rirambwira ngo dore uriya muntu wicaye hariya umuntu yaraje yicara hafi no ku ruhimbi yari umudamu kumba ari umurangi none ijwi rirambwira ngo uriya muntu afite imyuka mibi yo kukuzimya imugabo ntangaho umugabo witwa Bonaventure ya nahise amubwira nti uri uriya muntu hariya aragenda aramuhakura aragenda bamushyira ku musambi arangije aravuga ngo wagi pasiteri we ngo njyewe ngo narinje kukwica ngo njyewe ngo nabamena ngo njyewe ngo nabasaza umugore abivugira ku gasambi aho twari twamushyize masengesho arabizi bari kubasengera bikajya bivuga ngo twabica ngo we yigira gutya murabyibuka kandi yari yambaye neza ku buryo utabimenya imbaraga za Yesu Kristo zitangiye kumutwika atangira kubwejagura ndavuga ni mureka bwejagure ni mureka avuge ijambo ry'Imana nta kiribuza kuvuga turavuga ijambo ry'Imana araza kumusengera nyuma ese mwagize ngo ari amateraniro yo ku nkuru nziza iyo mbitekereje Imana yari ifitemo umugambi twari dufite abarangi bari baratwuzuranye baraje ari benshi ngo baje kuzimya no kunaniza umuhamagaro ariko tugiye kuvuga Imana namwe natoje ijambo ry'Imana nimwambara imbaraga nimwegere Yesu gusenga murabizi ubundi musenga kugira ngo Yesu abatabare kugira ngo Yesu abahe imbaraga dutabare muri rimwe yaravuze ngo ibisarurwa ni byinshi ngo ariko abasaruzi ni bakeya nimuve mu mandazi nimuve mu bintu bidafite umumaro nimuve muri kazungu narara nimuve mu bintu ngo biri kubera hirya no hino mukurikirana ijambo ry'Imana kugira ngo Yesu abone ahatura ntago Yesu ashobora gukorera mu bwonko bw'umuntu naniwe ntago Yesu ashobora gukorera mu maso y'umuntu naniwe ntago Yesu akorera mu mutima w'umuntu naniwe kugira ngo mwakire ubutumwa bw'imbaraga birasaba kugira ngo mushire hasi ibintu byose bitabafitiye umumaro mwirwaga muriba niyo mpamvu abantu basenga wapi ubu uyu munsi wa none abantu barubaka inzu nziza yo kuruhukiramo akarara arota nabi akarota ari mu mirimo y'iwabo akarota asimbagurika imigende akarota ari kumira nturi ari mu mazi akarota ahubuka kuri etaje akarota ari gukora imirimo iwabo akarota ari gusambanywa n'abadayimoni byarangiza ngo ni umukristo wabatijwe ikindi ndashaka kubabwira umukristo wimuka umurozi uburi umukristo wa mbwa ntabwo uri umukristo wa kristo uburi umukristo utaramenye kristo
umukristo nyamukristo ntahunga umurozi ahubwo umurozi arahambira akagenda izo mbaraga za Yesu Kristo zikwika abadayimoni rero ntago zipfa gukorera mu muntu uwo ari we wese kereko amaze kumesa kamwe akavuga ngo Yesu agiye kuyobora intekerezo zanjye n'ubwonko bwanjye n'umubiri wanjye n'ingingo zanjye zose nka bamuririmbye ngo ibyo ntunze nanjye ubwanjye nibyo uwo mucunguzi ukaba wumva ko wamaze kuvanga na Yesu nkuko nta muntu wateka ubugari ngo namara guteka ubugari amaze kubuvangavanga ngo afate amazi yashyire hariya n'ubufasha ishyire ku ruhande nta munyabwenge wabikora nawafata sima bavanze n'umucanga bayo vangavanze neza umubwire ati subiza umucanga hariya usubize sima hariya usubize n'amazi hariya ngo bikunde nawe rero kugira ngo ukorane na Yesu biragira ngo mu rucange mwifatikanye bumwe na Yesu bumwe na Yesu amaraso ya Yesu agutembereme amaraso ya Yesu akubeho maze urebe uburyo Imana ikora imirimo n'ibitangaza mudutumire tuze tubafashe gusenya izo ndiri nagiye mu rusengero rumwe nsanga hari icicaro cy'abarangi ah neza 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 ndasenga umwana avuga ati hey, ndahiye we hati wakagaba uri bwoko kiwe uri igikiwe uri igi hey reka nsoreza hanga Imana iba umugisha mukurikirane mwumve noneho ngiye birasaba ngo ukurikirane Isaro TV byanteye gukanguka ngiye kubakorera ibiganiro ama episode ingingo ku yindi mbereke imyuka mibi uburyo ikora iyi myuka mibi ikuntu itera inyatsi iyi myuka mibi ikuntu yica iyi myuka mibi ikuntu izinga abantu ngo batabyara iyi myuka mibi reka mbabwire ikintu abantu barahita bamenya byoroshye hari ababyeyi bampamagara abana bagiye gukora examen nationale bagiye gukora ikizami cya leta ngo umwana yagiye kubona abona ibintu bimwirukana mu ishuri ngo umwana yabonye tica ngabona ni igikoko hari niho nigeze nsengera ngo bazanaga ibyo kurya akabona ni iminyorogoto umwana inzara igiye kumwica baramwohereza mu rugo baramunzanira ndamusengera umukobwa yaranampamagaye ejo rwose arambwira ati ngo umeze neza ngiye gukora icya leta abandi bakarwara umutwe abantu ugasanga babambitse rinete bimwe by'ibirupe binini umwana afite imyaka 5 ntutekereze ibyo bintu kwa muganga bagasuzuma hamwe namwe bakabura indwara kubera iki izi ndwara z'imyuka mibi rero ibi bintu uyu mudamu yavuze ngo agiye gukorera mu Rwanda agiye kuzana muri iki gihugu cy'u Rwanda reka mbabwire rero imbaraga za Yesu Kristo ziri muri iki gihugu hari abakozi b'Imana nimwitegure twambara imbaraga tumere nk'abambaye rasoro tuguruke turwane n'abadayimoni mu izina rya Yesu hey. Ibi bintu mujya mwumva kumva igihe kibi kumva ngo ahantu hari gushya hirya no hino hari gushya inzu ziri gushya undi munsi ukumva abagore barica abagabo ibintu mugenda mwumva by'udutendo bikorwa n'iki ni imyuka y'abadayimoni ni imyuka y'ikuzimu nibaza n'uburyo iri dini ry'abarangi ryabonye ibyangombwa bikanyobera ariko ubundi leta yazakoze ukuntu ikora ubushakashatsi igafata nsenga Imana erize n'umushake mumufate umujyani wawa tukajyani wawa noneho haba hari n'abana barwaye iyo myuka mibi mukabanza mugakora teste y'ibintu mbabwira mukare ukuntu usengera abana barwaye bagacira nagiye igitagatarega niba ari igitagata niba ari hehe hariya mu kigo kinuza cy'abana kiri hano iburasirazuba nagiyeyo ndasenga abana barwaye barakira barabohoka ibi mbabwira mbifitiye ubuhamya mbifitiye nubwo umva yewe umva rwose ubuhagize inzego zivuga ati ngwino turebe ibyo bintu uvuga mukanjyana mu barwayi mwamara kunjyana mu barwayi mukampa amasaha 5 cyangwa 6 cyangwa umunsi ubundi rwose mukampa umudendezo mukanshyira ahantu mvuga Yesu nta nkomyi mukareba ukuntu abantu bakira bayihaguruka bagenda erega natangiye kujya gusengera sehashka nsengera abarwayi babohoka baranyirukana ariko nta kibazo turashaka kujya tujyamo icyo dushaka icyambere wenda si nuko mwanakira indwara gusa ahubwo ni ugusigara n'imbaraga z'Imana zitwika abazimu n'abadayimoni kugira mwongere mwambare imbaraga niyo mpamvu mubona mubaririmbyi ntabagihanga indirimbo ziryoshye zibohora imitima nta jambo ry'Imana rihagurutse umunyabyaha ngo akizwe nta jambo abantu bari kwigisha ibintu bya morality noneho izi mbaraga z'abarangi n'iz'abacwezi nababwiye zikorera ziva mu barangi ziragenda zigafata umuntu ari umukozi w'Imana zikamugira igikatsi zikamugira umugipamara wajya kubona ukabona umuntu arigisha ibintu byo gusetsa byenda gusetsa bidafite umumaro nta viza ku byaha nta viza ku bugingo nta viza ku rupfu ndetse nta viza kuzuka nta byiringiro by'ubugingo atanga arimo aravuga ibintu bidafite epfo na ruguru niyo mpamvu umuntu abantu bavuga ati ikujyanye Dubai ikujyanye mu Bushinwa ikujyanye Burayi iguhaye etaje ikujyanye Burasirazuba ikujyanye Amajyepfo bagenda bavuga ibintu nk'ibyo ngibyo bidafite akepfo ka ruguru bidatanga ubuzima byose bizasigara muri iyi si reka mbahe ibiganiro mushobora kureba wowe ushaka kugira ngo tugendane ushaka kwambara imbaraga z'Imana ukajya usengukirukana abadayimoni bagutera nijoro batatse urugo rwawe batatse abana bawe batatse aho musengera korari yanyu reka nze nguhe ibiganiro ureba numara kubireba ariko ntabwo wabireba bananiwe niba unaniwe uzabyihore ntacyo byagufasha reka mbereke hey
ntago byoroshye, reka mbaye ibiganiro mugende mubikurikirane mubirebe ibyo biganiro birimo ubuzima, birimo agakiza, birimo nizo mbaraga mbi, birimo n'uburyo wazirwanya. Nzabereka uburyo umuntu arwanya imyuka y'abacwezi, uburyo umuntu arwanya imyuka y'abarangi, uburyo umuntu arwanya imyuka ya nyabingi, uburyo umuntu arwanya imyuka ibyijya myuka yose y'abadayimoni. Nzabereka uburyo muyirwanya, tuyirwanya twivuye inyuma. Nubwo itacika ijana ku ijana ko byibura ahasengerwa Imana hongere hagarure agaciro, hagarure indagaciro. Erega wasanga ndi Nehemiya Imana igaruye muri iki gihugu abantu ntibabyumve. Ese ntago muzi ko napfuye bakantemagura ngapfa yisi imisara y'imipanga iri aha ngaha? Ntago babinkoreye ejo bundi, ntibanteye ferabeto umugongo igatobora igasohoka, ntibanyishe ntago mubizi. Imana irangaruye nyamara ndi Nehemiya. Mushatse mwabyumva mukareka kundebera mu ndorerwamo z'abirwa batwanduza bavuga ubusa badusebya, mukumva iki tuvamo kikabagirira umumaro? Ababyumva bizababohora, abadashaka kutwumva namwe birabareba. Nazi Yesu ntimwigeze mumwumva, bene wanyu basohokuruza banyu ntibigeze bamwumva ngo nkanswerize. Ariko abanyamwuka abashaka kubohoka bazakurikira kandi bazamenya, kandi na benshi bamaze kumenya. Kurikira ikiganiro kivuga ngo ngizi esikariye eshatu, ngizi esikariye eshatu zakugeza kuri ye. Guti duto rwose murambabarira, amatara yakubita muri telefone simbashe kubisoma, n'ibiganiro narebye kera nashizeho kera. Ngizi esikariye eshatu zikugeza kuri Yesu. Mwitwitiranye, mwidutwara nk'inka zigiye mu ibagiro kuko matitire ko ari maremare, ari kurenga telefone. Mana yanjye, iki ndagishyira muri comment kugira ngo muze kukibona, kugira ngo ngisome biransaba ntuza ndende cyane. Noneho hari ikindi, rekanze nyirebe. Imana yamishuriye uburyo bushya bwo kwigaranzura abarozi dayimoni inyatsi abambere bari gukira. Imana yamishuriye uburyo bushya bwo kwigaranzura abarozi dayimoni inyatsi abambere bari gukira. Icyo kiganiro kirebe ucyumve, numara kucyumva dore icyo nahise nkora kigikurikira. Byararebwe kimwe gifite 70,000 nabinga by'abantu bakirebye. Abantu bakubye stade amahoro kangahe barakirebye, kandi usome commentaires z'icyo kiganiro urebe. Umuntu arayavuga ati ibyo bintu wavuze ninge biriho, ninge bibaho, ninge biraraho, ninge bikorerwa, ibyo bintu byumve. Noneho commentaires zirakwereka kuri tuvuga, wumve icyo kiganiro cyumvirize, ariko nasome commentaires icyo maze kubabwira. Usome commentaires urasanga zigera muri 700 na niba atari 800, usanga umuntu avuga ati yo ko ari ngiye uvuze, ko ari ngiye bibaho, ko ibintu birara binsambanya, ko ibintu birara biniga, ko ndarangi wacu umunsi kundi, ko ndi inyama mbisi, ko ndarambangaburira, ko mbagurika imigende, ko ngira gute, ko mora mfusha ubukwe nazo ukuntu bupfuye. Aho ngaragaza uburyo batega n'uburyo baroga abantu n'uburyo nzababwira amasaha abarozi bakunda gukoreraho. Iyi myuka ya kirangi nzayibabwira. Noneho ikindi kiravuga ngo Yesu anumye ku muntu, nacyo ndabona gifite ntuza ndende. Ngo Yesu anumye ku muntu usenze igihe atarasubizwa, mwikwigirira nabi abaciriye inzira yo gutabarwa. Yesu anumye ku muntu wese usenze igihe atarasubizwa, mwikwigirira nabi abaciriye inzira. Mwikwigirira nabi abaciriye inzira yo gutabarwa. Igikurikirane nacyo cyumve. Nibinkundira byose ndabipininga maze gushyira ikiganiro ninza kubyibuka. Kansubire mu cya kiganiro ndeko ko biri bunkundire kimwe nababwiraga. Ngizi esikariye eshatu zitugeza kuri Yesu. Mwidutwara nk'inka zigiye mu ibagiro kuko twarabavumbuye. Ngizi esikariye eshatu zakugeza kuri Yesu. Mwidutwara nk'inka zigiye mu ibagiro kuko twarabavumbuye. Abyumvise? Imana y'amahoro ibahe umugisha kandi bagire neza. Rero reka twumve uyu mugabo wabaye mu barangi, twumve n'ayo majwi mu byihanganira. Ikiganiro gishobora kuba cyabaye kirekire, ariko nagira ngo mbafashe. N'ubundi iby'uyu mudamu yavuze ntago yibeshye, ibyo arimo arabizi. Mwumvishe ntago nashyizeho byinshi, narebye afite channel yiwe, singiye kuyamamaza hano. Iyo channel narayirebye,
ndebe ukuntu abavuga ngo abantu bagasenge bavuga ngo Yesu ngo izongo ni imana zazanywe n'abazungu ngo hari imyuka ngo ngwirinda abantu ngo igira gutenga iyo murwanya nibarinda ntago jyewe ndindwa n'imyuka y'abacweza ubwo ndi mubayirwanya n'abayirukana kandi kindi ushaka kuyamanika avuga ati ndashaka kuva mu mbaraga z'abacwezi ndashaka kuva mu mbaraga mbizabara z'abarangi ndashaka kuva mu mbaraga mbizanyabingi ndashaka kuva mu mbaraga mbizibitega n'amahembe uzampamagare nze mbitwike niba ari ari amahembe niba ari ubuturuli niba ari ibiki mbishwanyaguze mbitwike mu izina rya Yesu ntambaye ga ibiganza byanjye Yesu yarabihumanuje kandi yabishyize nk'umuriro niyo mpamvu wonkirambitse warabohoka kandi akagira gute agacira negeze nsengera umugabo mukoze ndamusengera ibidayimoni muvugiramo ngira ngo arakize mbona ntagarutse guma meze nkuri muri koma nibaza ibyo ari byo Imana imishurira ko afite indasago hano inyuma mu irugu ni inyuma mu ijosi inyuma y'ijosi inyuma y'ibika munsi y'ibikanu nshyiraho ikiganza ndazisengera nirukana abadayimoni ngiye kumva numva ngo hehe ngo icyo kikaba kiratuvumbuye ngo turatunga muri bande ati ndi umucwezi ati uyu nguyu yaje kwivuza iwacu hadusigaramo amafaranga atatangira kuzana ibyo gusenga ati rero twamurasaze ngo tuba twamusizemo imyuka yacu y'abacwezi itunekera tukamenya iyo yagiye ati none turafashwe none turasohotse ntituzongera kumenya ibyo arimo abantu barasazwe namwe pole sana ni mwisunga Yesu kugira ngo abakuremo ibyo bicwezi babatsindagiyemo. Ni wumva umucwezi. Umuntu aririta ati ngewe ndi umucwezi w'umudamu n'indyo hagarariye abacwezi. Urabyumvise? Ati hari agasha ngiye gukora mu Rwanda hari ikintu ngiye kuzana no mu Rwanda. Iyo myuka mibi isigara iyo ngiyo mu izina rya Yesu. Ugiye wumva ngo uwo muntu afite uburenganzira. Nzabwira n'uburyo bohereza abadayimoni mu bantu. Nzanabasobanurira ko nta dayimoni yijyana mu muntu kirazira nta mudayimoni ufata umuntu atari undi muntu wamwoherejemo abadayimoni ibyo nabyo nzabibabwira uburyo dayimoni abantu bazohereza mu bantu nzababwira n'utumu dayimoni twutumayibobo dushobora gufata umuntu twinzererezi ariko utwo ngo twiyo twitunyuzano baririmba indirimbo za Yesu duhita tuvamo tukagenda ntibisaba amasengesho menshi utwo ni utudayimoni tw'inzererezi noneho nzabwira abandi badayimoni ntuhereza mu bantu umuntu akumva ngo ibintu byo mu nda ngo biragenda byikoza hirya no hino ngo mfite umwana ngo ndonsa umuntu akakubwira ati ngewe ibintu byinshishi n'intozi biranzamuka ati inzoka irangendagendaho nzababwira n'amayereko abantu bagiruka uno muntu hari abantu baba ahantu bigunze badashobora kureba abantu bagatinya abantu bakamera nka Nebukadinezari wakuwe mu bantu akajyanwa kurisha nk'inyamaswa yasuzuguye Imana hari imyuka rero bateza abantu yafashe Nebukadinezari iyo myuka mibi umuntu agahora yigunze adashaka kubonana n'abantu n'abamubyaye ibyo byose nzababwiriza imbaraga zibyishi nyuma zose ni imbaraga zigera muri eshanu nzazibabwira n'abazikoresha baribo buriya abapfumu nubwo bakore ibintu bibi nabo ukajya kubasakayo ibidayimoni bakaba babiguha byo gushyira mu bantu ariko niba nabo baba bagaragaye ubajyamo wabahisemo aba bantu bitwa barangi rero bakoresha imyuka ya gicwezi uburyo ari babi bariyoberanya mu ijambo ry'Imana baba barizi impuguro n'amagambo mazima baba bayumva nk'uko mugiye kumva uyu mugabo kugira ngo mutabavumbura kubera ko ngo ni abamarayika bera Yesu abaha umugisha ubundi tuzasubira mbabwira ko twafunguye channel yitwa Imyugariro TV ntuyigeho none ahangaho banze mvuga ibyo biganiro twafunguye channel yitwa Imyugariro TV kugira ngo tuyikoreshe nayo tureke uzajya dusupportinga mu murimo w'Imana kuko hano ku Isaro TV kwa ko tudakurikiranwa cyane ntabona n'umwanya wo gukora ibiganiro nta mafaranga tubonaho rwose kwishyura iyi studio hano nkorera birahenda kwishyura amashanyarazi kwishyura internet iyi ntago ari inzumba mu nkoreramo ni studio nkodesha rwose urumva rero ntago hano ku Isaro TV twabona amafaranga kandi nshatse kuyahabona nakora ibiganiro bitari byo niyo mpamvu mubona mu kwezi ntariho icyumweru ntariho mujye mubyihanga ariko nafunguye yitwa Imyugariro TV ugiye gukora subscribe dukeneye n'amasaha 2400 kugira ngo twake pin baduhemo tube monetization kugira ngo rero tubigereho birasaba abantu badukurikiranye by'uburi ibiganiro bikarebwa amasaha 2400 mumaze kutureba amasaha 800 na maze iminsi nakora iyo nza kuba ndi gukora mbamaze byibura kugira nk'amasaha 2200 birenga ariko byaranze jyujya gucuranga ikiganiro niba bicuranga bino uko biriho niba atari bitanu ukakirangiza ukajya ku kindi ugurumva ubuduhaye amasaha kubera ko ari ibiganiro bigufi ubuduhaye nk'amasaha 2 n'igice urumva cyangwa 3 hafi 3 ayo rero nundi yarebye gutyo bigenda byiterateranya kureba suku downloadinga iyo downloadinze ikiganiro ntacyo buduteyemo inkunga kucyumva kikarangira ubutugiriye neza tubona amasaha nimara kubona amasaha nabonye monetization nabonye pin nzashaka umunyamakuru ariko w'umwuga wabyize atazaza kubaho kabantu no kubatuka no kubeshya akajyavuga inkuru za nyazo zicukumbuye kandi z'umwimerere Imana ibane namwe dufite ivuga butumwa ku cyumweru ku itariki 30 z'ukwezi z'ukwezi kwa gatandatu dufite ivuga butumwa mu majyepfo
muzakurikirana Isaro TV nzabibutsa abo mu majyepfo murwaye muzaze twiga ijambo ry'Imana twigisha ijambo ribohora abantu bakizwe tubasengere mu kirizo ndwara zibatuyemo izo nyabingi ni nayo mahembe ni nawo bacwezi nawo iyo myuka ya kirangi yose bapfupfunukemo musigarana imbaraga z'Imana kandi icyo gihe hasigara ububyutse Imana ibane namwe tuzagenda tubabwira tuzaga duteranira hirya no hino kandi bari kudutumira ari benshi mujye muza gusa ariko mutaje kuvuga ngo dukire indwara gusa uvuge ati Imana nanyu nsurire mwazira ngisho ntwari ya materaniro nange nsigarana ikibatsi cy'umuriro twikabazimu na daimoni mu izina rya Yesu barungi singombwa ko umuntu ajya kuzana abarwayi ahubwo basa nk'abatuma iyo myuka mibi akaba ari igenda ikabateza ibibazo yamara guteza abantu ibibazo noneho icyo babandi baba mu barungi bakora ni ukubabwira ngo aho hantu ushobora gukira ibyo bibazo bonge kwakwereka bagira umuti na uvuzeho bashyira mu makostra cyangwa se bacukura inzu bakawushyira mu gihe ko nubabigenza nari nabivuze amazi barimo barangiza na bya byatsi bagutumye nabyo ukabigira gute ukabishyira muri cya kibindi hanyuma ukagumya bagacanira iyo maheje gucanira ni ukuvuga ngo bya byatsi wa mushuku w'inkoko byose birashya byamara gushya hakavamo ni ukuvuga ngo urumva bihinduka ivu ukabisya bamara kubisya nyuma kagafu kavuyemo ukakabika ako gafu rero niwo muti ni ukuvuga ngo iyo mu barungi umaze igihe kirekire wari urwaye bamaje kugusezera bakubwiye ko ukize ikintu cyanyuma bakora ni ukugushandaga bagucinda sago ku ntugu hanyuma bagasigamo uwo muti bagusizemo uwo muti rero bakubwira ko guhaye umucwezi wo kukurinda. Uvuga ngo muri make na abadayimoni nyine babaguhaye bo kugira gute bo kukurinda. Uwo muti no basiga no basiga muri zo ndasaba. Ariko ibyo bintu ntabwo abarwayi bababizi. Ibyabo no bababwira ko ari gusenga gusa naho iby'imiti byo bo nibo bababizi. Ati amasezerano bampaye namara gusohora nibwo nzavamo. Urumva nyine yari yubakiye kuri ayo masezerano yagize gute bamuhaye. Ese ari amasezerano basezeranye arasohora? Nabo batanga amasezerano. Arasohora se? Arasohora. Ntabwo asohora. Asohorira hehe? Kasorera mu rupfu hari ikindi no kurimbuka kuvamo muri maki yurimo ntago baguteza izo nzoka ngo ziba guteza ubwo ariko iyo zivuyemo iyo wabivuyemo nibwo bakwiyereka kuko iyo urimo ntibabasha gutera ubwo kuko babakubwira kandi bakoze ibimana kandi bakurikiza amategeko y'icumi y'Imana ibintu by'urukundo bigisha abantu gukunda n'abakabije ibintu byiza rwose iyo urimo usenga unasenye uwisengera unasengera n'umuryango no kuvuga ngo muri maki uburi mutuma baba daimoni bari muri wa muti kujya guteza ibibazo zo muri babandi wagize gute wavuze wasengeye ushobora gusanga barwaye indwara zidasobanutse ushobora gusanga umuntu afite wenda mucuruzanya n'urugero kuyakubona ukabona yagize ibihombo bidasanzwe wenda ari inshuti yawe hanyuma yakubwira ati ko mbona byanze bimeze bite ukamubwira ati nyamara hari ahantu nakujyana kandi ikindi kintu abantu bagomba kumenya ntabwo mu barungi bavuga ko bavura gusa ahubwo n'abantu bafite ibibazo byo mu buzima busanzwe inyatsi umusore wabuze umugabo umugore umugore wabuze umugabo abatabyara ibyo byose ni ibibazo biba mu barundi bavuga ko gire bagira gute babikemura ni ukuvuga ngo bashobora kohereza imyuka iziba inda yawe n'urugero gasago yo amaje gukira ikindi cya kabiri ni ukukora umuti uzana abarwayi mu ivuriro uwo muti uboneka ute rero sasa ukuntu uwo muti uboneka ni ukuvuga ngo hari ibintu bamutuma mu barungi rero barasenga ingoma zikavuga bakuzura imyuka mibi bagatanga ubuhanuzi noneho muri ayo masengesho yabo ni naho bavuga bavurira abarwayi ni ukuvuga ngo abari igihe nyine muri make cyo guterana ubundi ugeze mu barungi ntabwo bahita bagutegeka uko usenga barakubwira bati amadini yose nta kibazo aho usengera hose wowe icyo ugomba ni ugusenga ugenda usenga bagenda babimenya ibyo urimo gusenga ibyo ari byo cyokora iyo wahageze ugasanga abandi nibo batangira kukwigisha ibyo usenga bavuga ko basenga Imana ariko bategeka kuyisenga mu izina ry'abamarayika barungi iyo basenga bavuga ati bamarayika barungi bamarayika barungi nk'uko tuvuga ngo umwami Yesu umwami Yesu Imana yacu data wa twese bavuga ngo bamarayika barungi basenga mu izina ry'abarungi ntabwo basenga mu izina rya Yesu Kristo nta n'irindi zina basenga mu izina ry'abamarayika amafaranga ndayamuha bavuga ngo impano zabo bagira impano z'imyuka mibi irondora kandi ugasanga ibyo abwiye nibyo ku buryo ushobora kugira ngo ariko si umuntu koko ni imyuka mibi cyangwa ni umwuka w'Imana ariko nkuko nabivuze ntabwo umuntu wese ukubwiye ibintu biri byo ntabwo abishatse kuba ari umukozi w'Imana bararondora rwose gusa kimwe mu bintu ibindi bintu bigaragaza ko imyuka yaba ari imyuka mibi ntabwo iyo bakurondoye cyangwa se bakaguhanurira tanga amafaranga ngo rero ya myuka tubona mu madini y'abantu bakora ibitangaza abanahanura bakabana amafaranga niyo myuka barangi biri kubikora niyo myuka y'abarangi kuri ako ijambo ry'Imana bivuga ko impano y'Imana itagurishwa ni bibiliya impano y'Imana ntigurishwa ahantu
hose bazajya kuguhanurira ni ukuvuga ngo mu barungi ko haba hari amadini menshi atandukanye ariko icyo nabonye cyo nkiri icyo gihe ntari nakizwa ariko abantu basengera mu ba Pentecote ntabwo bikunda ntabwo byemera iyo ugiyemo bagushutse nyine bakubwira ko ari ugusenga ugatangira gusenga ibya Yesu ukagumya muri ibyo biragira aho bakakwirukana rwose bikanga ntabwo bikunda gusenga ariko bavuga ko asengera muri ADPR niba ari batsinda ngo mu barungi bose ngo ni numuhereza niba ari umuhereza niba ari umuki wavuye akajya muri ADPR uwo ngo ntabwo yigeze avuka ubwa kabiri abo turabafite benshi bajyayo barahari bajyayo mu barungi rwose bamaramaje umutima ariko banabona ko nubundi nta n'ubutabazi ngize gute mfite niho rero batangiye kunteza ibyuka mibi ntangira gusayisha mu byaha mu bintu ntigize nkora ntabwo nakundaga kunywa inzoga sinayisambanaga ariko ni ukuvuga ngo natangiye kwinjira kunywa inzoga mu buryo budasanzwe ese buri myuka barangishobora guteza umuntu gukora ibyaha nibyo gusa bakora iyo bavuyemo nibyo bakora gusa natangiye kunywa inzoga nyinshi ntangira kurara mu kabari indaya nyinshi nta kintu na kimwe nakora ngo kimpire nibera mu rugo buzima bw'akavuyo nibwo natangiye gutekereza aho ngaho rero niho Imana yansanze nari narafashe icyemezo cyo kuvayo nta mutima nize ngiraho kujyayo ariko noneho bankurikiza ni ukuvuga ngo bankurikira naho undi batangira kunteza intambara z'ibyaha nibera mu bye ko najya ntibuka ko sima ibi bintu ndimo bizarangira ntangira no gutangira gutekereza Imana ni ukuvuga ngo iki gitabo kiboneka mu maguriro acuruza ibitabo hano mu mujyi wa Kigali ku nkuru nziza kirahari kuri ADPR kirahari ku nkuru nziza kirahari kuri ADPR kirahari ndetse n'andi maguriro no muri garushora kukibona ibyiza rero tanga nimero za telefone hari n'ubusobanuro bagukeneraho burenze cyangwa se hari n'uwavuga ati hose uvuze simazi ndashaka unyobore bayi nimero za telefone abadukurikiranye nimero zanjye ni 0785 47 5 2 0785 47 5 2 Rekura amurozi we washizemo ibiki inzoka ibiki zirimo rekura abaziko bamarage rekura no muri nyamaze izina rya Yesu ndagutwitse no mu mabere ndagutwitse ndabizi nyine bose wagiye yo mu izina rya Yesu wa amurozi we ndagutwitse mu izina rya Yesu no mu biri mugende ukomeye ngaruke kandi abantu barangije ni soko rero mwarashatse mwaramuze Kigali mwe narafashe mugwate ntiwigeze utwemerera ubutunzi kandi twabugu ubutunzi mwabugu yego muzamangaye baguhana miliyoni 500 muzama miliyoni 500 yewe twaguhana miliyari tudashaka nicyo icyo nashaka nzajya nkora iki nzabera umukozi nabera umukozi nkaba umurangi yego nabo murangi yego ngafatanya namwe kwica abantu bose wirirwa udutwika kuri televiziyo nirwa mbatwika kuri televiziyo twika hirya no hino ndabatwika hirya no hino usuhuza ukadutwika ndasuhuza wagiye urekeraho ese tuzafate ndi wawe mashango dufatanye wa ntago twakore uwo mugabo wo hejuru uwo mugabo wo hejuru ntitwamukorera arahacukuye mwacukuye atukura tuzamukira mu miswa urabanga nzanye kubabuza amahoro n'ukuri ubangire iki mujya kubitongerera muri toilette yabo no mu bitongerera yego mu izina rya Yesu icyumba cye twakigezemo mu gishyamwe munguni harimo iki za cya cyumba umugabo ajya mubwira nabi twebwe dushinzwe no guteza indwara mu bantu nizerize muteza duteza kanseri duteza amadiyabete imivuduko y'amaraso imyijima indwara zose zino z'abadayimoni zose turaziteza abantu mwaroze mu rusengero ntibandereye vuba abo mwafunze kutabyara abo mwafunze kudashaka
Mwizina rya Yesu Kristo, mwizina rya Yesu Kristo. Nako ngumwanya ninde? Mbwira vuba afi cyo mwakoze mu rugo rusengero. Wambwiye ngo urumudi yakone uri iki? Ndumuririmbye. Murimba mu yekorari? Twitongeramo. Urusengero mu cyumweru. Akaba arushinzwe gutongera. Ushinzwe gutongera yitwa nde? Umwana yamuhaye. Nize impano afite? Afite impano zo kuzasengera abantu. Ushaka kuzizimya? Ushaka kuzizimya? Ntago bigikunze rero. Ushyiraga inyenyeri, mushyize inyenyeri. Inyenyeri? Aho ugeze hose bakamuruga. Wamushyize inyenyeri? Mu izina rya Yesu. Ndatwite imbaraga mu izina Imbaraga z'umwijima. Mu izina rya Yesu. Mutangiye kuza guhora. Mutangiye kuza guhora. Niba ukiri kumva hejuru hano, muhora muri bande mwakatsimbo. Muhora muri bande. Muhora muri bande. Mwe muri bande. Mwe muri bande. Hano murahazi mwebwe. Hano murahazi mwebwe. Abarangi nta mbaraga mufite. Mwaratsindwe mu izina rya Yesu. Baba roboti. Roboti. Yacuye. Roboti ya hehe. Ya hehe. Bono. Muri ro Pentecote. Bono. Murubona bono akora iki mu rusengero akora iki mu rusengero akora isuku akora iki akora isuku uwo nyiracumu uwo nyiracumu murubona bono murubona bono ndabatse akora iki mu rusengero mwaka abari bafite umwuka w'Imana bose bagacika intege bagacika intege abantu ugasanga batangira ijambo ry'Imana ugasanga barasinzira barasinzira mwira mesiyo mufite muri buri rusengero muri buri rusengero umupasiteri mwaroze ninde umupasiteri mwaroze ninde umupasiteri mwaroze ninde umuntu mwaroze mu rusengero ninde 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 mwaroze ba pasteur we? Ha pasteur. Habara pre ko bose babaye bijujame. We? Ntago bakerekwa. Ntago bakerekwa. Uwerekwaga mugatwara inkwano ze ninde? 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 Fuka. Fuka. Ntago mbibuka. Fuka. Ntago mbibuka we. Fuka. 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 Gira abantu mwaroze. Abanye impano mwatwaye ni izihe? Mbwira umuntu mwatwaye impano ze. Mbwira umuntu mwatwaye impano ze. Gira mbwira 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 mbwira. Impano z'umwuka. Impano? Mwarazitwaye. Z'umwuka muri rusengero ruhe n'uruhe? Muganza. Muganza? Gira amazina abantu b'umuganza mwatwaye. Mwatwaruye. Pasteur waho. Pasteur twande? Namwarimu waho. Pasteur namwarimu? Mwabakoze iki? Twarije imyuka mibi. Barwaye iki? Barwaye iki? Twabateje inzoka. Mwabateje inzoka? Barazibona? Abo ntabwo ubona ko zibona. Bigenda bite? Ntabwo zibona ko zirabanyunyuza. Zirabanyunyuza? Barananutse? Barananutse. Barananutse? Bameze nk'uwo. Mu izina rya Yesu. Mu izina rya Yesu. Ndabatwitse mu izina rya Yesu. Ndabatwitse mu izina rya Yesu. Muranzi? Umuriro w'Imana urabatwitse. Umwana w'uyu mugabo mwamukoze iki? Mwamukoze iki? Umwana we. Mu rugo rwe mwakoze iki? Ndababaza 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 ndababaza. Umwana we w'imfura. Namutongereye mu nda. Mu nda. Najya mutongera mu nda. Hanyuma. Harimo ibintu. Umwana? Umwana w'imfura. Harimo iki? Harimo ibintu twamutongereye. Bimeze bite? Ibikeri. Ibikeri? Ibimenyetso ni biki bimubaho? Ni biki bimubaho wa murangiwe? Kurya ntahage. Kurya ntahage. Yagiye ahora agapeti. Kibimuteza. Ariko ubu ngubu asigaye arya ntahage. Ararya ntahage. Umugabo rero we. Twamutwaye n'amafaranga ye. Mwatwaye amafaranga ye? Akiva hanze. Yaje ajya mu bucuruzi. Namutwaye miliyoni imwe na magana arindwi. Wayitwaye ute? Noherezaga ibitega byanjye. Bikayatwara? Bikayatwara. Biyatwara bite? Bikagenda bikayaterura. Bikamuha ibiyobyabwenge bikayaterura. Bikamuha ibiyobyabwenge bikayaterura? Mukayajyana ayo mafaranga rero. Amafaranga nayo wubatsemo amazu. Wubatsemo amazu? Wubatsemo amazu. Witwa nde wubatse ayo mazu? Genda abantu mwiciba mwica. Mumaze kwica abandi mu rusengero. Abantu njyewe nishe ni benshi. Wishe bande na bande? Kuri tubikora. Dufata abantu. Yego? Tukabagusha mu rusengero. Mukabagusha? Tukabagusha. Tubateza imyuka mibi. Tubateza ubusinzi. Babandi basengaga. Ubusambanyi. Ugasanga umuntu yaraguye. Bakavuga ngo umuntu yaraguye. Ariko iriya myuka tubateza. Tubateza? Iriya myuka rero tubateza. Maze? Hanyuma rero bakagwa. Iyo bapfuye rero tukateza iyo myuka. Bakarinda barunduka. Barunduka? Bakarinda mu nzoga. Mumaze gutwara abandi ninde nande mwatwaye wari ingirakamaro wari ingirakamaro mu mutwe wari ninde mwatwaye ninde benshi bambwire benshi bambwire ikibazo hari umukecuru wapfuye hano ku kivumu twamubwiraga ibyacu ntabyumve hanyuma akakorera imana twamubwira ibyacu ntabyumve abaturangije rero dushaka kumwica ariko imana imucyura mbere imucyura mbere uwo mukecuru witwa nde uririye ku mugore we wa mbere wa kera byagenze bite umugore wa mbere
aramuruga. Eh. Aramuruga cyane rero. Eh. Nuririyeho. Yego. Mwabigenje mute? Yamaye koregisiyo. Abarozi duhana koregisiyo. Mwana koregisiyo munyuze muzenzira. Inzira z'abarozi. Twamahembe acaraganira. Amahembe anyaraganira. Hanyuma tukayatuma rero. Indwara zihe? Izo kanseri, indwara z'amadiabete. Z'amadiabete? Aha. Izo kazitongera mu bantu rero. Aha. Imyuka ayitongera ikagenda igafata bifata. Aha. Gusa badafite ingufu z'amasengesho. Aha. Nibijyamo. Nibijyamo. Ikindi mukora ni iki? Dukora. Ni ukuyobya abantu nyine bakanywa inzoga, abantu bakajya bacika intege. Baza gusenga bose bagasinzira. Icyarimwe mu izina rya Yesu Kristo ndagutwika amurozi we, ndagutwika myuka mibi we, ndagutwika mbaraga mbi we, ndagutwika mbaraga mbi we. Misiyo ufite mu baporosoni yihe? Uroga bande muri urwo rusengero? Ugakora ibiki rero mu rusengero mu izina rya Yesu Kristo ndagutwika? Byarakunaniye mu rusengero? Ukora iki? Waroze bande wa murozi we? Waroze bande urusengero? Nta muntu ngize icyo ntwahiretse abo mu muryango wanjye. Ni ukuvuga ngo ni ibintu byo mu gisokuruza cyanyu mwangiza mu miryango yanyu? Ngomba mbikora nirengera. Bigenda bite utabikoze? Iyo utabikoze bigenda bite? Usengera kubera usengero. Ubu urahagana he aka kanya? Aka kanya urahagana he? Ndagutegeye kujya kumanura ibintu wamanitse mu izina rya Yesu. Ndagutwitse mu izina rya Yesu Kristo rifite ubutware. Uyu mwanya urahagana he? Aha. Ngiye kukugira umusazi wirukanka ujya kubimanura. Ni ibiki wamanitse muri icyo giti? Ni ibiki wamanitsemo? Ni ibiki wamanitsemo wa murozi we? Mu izina rya Yesu Kristo rifite ubutware, izina rifite imbaraga, umuriro w'Imana ni ugutwike, umuriro w'Imana ni ugutwike mu izina rya Yesu Kristo. Wamwishe gute? Namuteje amahembe. Wamuteje amahembe? Ngiye kugutwika.
Mwezina rya Yesu Kristo. Imyuka mibi yabarangiye. Abana be narabamaze. Ubica? Warabishe? Narabishe. Wishe umwana abana be biwunde nande? Abana bane. Uri umwarimu? Ariko nabuze urubyaro nke mwangira ko abyara yewe. Umwangira ko abyara? Ndagupitse rero. Wa mwarimu we. Uri umwarimu agana he? Uri umwarimu agana he? Unahaye pansiyo kubera imyaka. None kuciroga. Uroga bane na bantu maze kwica bange. Umuryango narawumaze. Warawumaze. Na baramu banje n'umugabo wanje ni njamwikiye. Umugabo wawe? Wa mbere. Umugabo wawe wa mbere. Ruwamwikiye. Ndamwikiye kwera kutabyara navuga ko ari utabyara uwo mugabo. Kugira ngo ushake undi? Ngo nshake undi ndeko nabyara sinabyara n'uwo mugore nicyo mwangira kugera ko yabyaye. Umva muriro. Umva muriro. Uzongera. Uzongera. Ndagutwika. Ndagutwika we. Umva muriro. Umva muriro. Umva muriro. Umva muriro. Umva muriro. Ndagutaye mu izina rya Yesu. Usengera he
usengera yo bune usengera uri mu katolike eh ndagutwitse mu izina rya Yesu Kristo urarekura aba bantu rero umuriro w'Imana waguteye umuriro w'Imana barekuranye najya mu bapfumu nyina ya mu bapfumu nyina ya mu bapfumu nyina wande nyina wako kakoko ndagutwitse mu izina rya Yesu imyuka mibi y'abapfuye imyuka mibi y'abarose abadayimoni baza kumunyiga ndabateye mu izina rya Yesu umuriro wa murozi umuriro ndakazunga gute nakazunga gute koko Mizina Yesu urahiye wa murosi urahiye wa murosi urahiye wa murosi musoke va muri umuryango va muri umuryango ntagenda rahira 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 nikana badayimoni cyara kose murekure mizina rya Yesu mizina rya Yesu yuzura umuka wera nago kwatika imyuka mibi y'abarangi imyuka mibi y'abakozi ntiyakajyanye mu bapfumu rekura wa murozi rekura wa murozi rekura wa murozi vana ubugamba aho ngaho urabarekura ni igitambo uwo yari igitambo cy'umuryango igitambo cy'umuryango nanga mukuru bafashe n'itariki yo kumwica itariki yo kumwica ryari itariki zingahe zo kumwica itariki zingahe cumi n'ebyiri z'ukwa kangahe n'ebyiri z'ukwa cumi n'abiri cumi n'ebyiri z'ukwa cumi n'abiri mwica abantu bangi nabwo kajya mu rusengero baragasengera cumi n'ebyiri cumi n'ebyiri z'ukwa cumi n'abiri cyari igitambo cyanyu cyari igitambo yanyu uratewe rero ibande mwishe abantu ibande mwishe abantu uretse wa musaza we uretse musaza we turabona nawe ni murabona ko nyina ajya mu bapfumu cyane mu izina rya Yesu ndagutwitse wa mwuka mibi ndagutwitse wa murozi ndagutwitse amasengesho amasengesho ngende umukozi w'Imana ngende umukozi w'Imana Yesu agutwitse narabazengereje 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 abarangi n'abana we abarangi n'abana we abarangi iyo myuka ndayarangi iyo myuka ikomeye mukomera mukomera ye woroshe nk'amaseyinga woroshe nk'amaseyinga hano agana he mu izina rya Yesu Kristo wamurangiwe wambaraga mbiwe imbaraga zanyu ndazitwitse ndazitwitse mwebwe mwaratsinze sha mwaratsinze sha mwaratsinze sha mwaratsinze sha mwaratsinze sha abaye bamunzoga abaye bamunzoga abaye bamunzoga abaye abaye bamunzoga abaye bamunzoga abaye hano hano hehe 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 hano murusengero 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 barimo bamunzoga bigatuma mutagenda hehe hehe nakumvise aya makuru abariyo ijana kuri mwe muneza amatwi ubu abarokore babateje kunywa inzoga no gusamba mwakumvise muramusengera vamo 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 uraturiza he uraturiza he aha ni mu rusengero rekuri ibikana eh uragiye so amure mubohoreyo uzongera kumuniga mbahorayo magu uzongera kumuniga bohora byose yanume n'ucyo kimuga yanume gesha banzure kuri njose nira kure banzure kuri njose kare batwahe aragatuniga eh niba mahiraga muniga ni mu nsa turanika nde murakiniga oya mwinige bwanyu mwinige ndabanize mu izina rya Yesu rekareka muzapereza rekareka nibwa gitaha munika anwa amazi yonyine namutunguwe kubafunguwe mwakiriye mwaramwakiriye mwakiriye twari turi ku marembo namuteje kiri ku marembo mwari ku marembo murekure mumwicaye imbaraga zanyu zaratsinze nimurekure karangi mu izina rya Yesu Kristo natwite imyuka mibi y'abarangi
imyuka mibi y'abarangi nayitesha gaci nayitesha gaci nayitesha gaci rekura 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 genda wa mwanje genda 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 urakora icya urakora icya ndagutwitse genda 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 vamo vamo oya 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 muje muje mu marimbi muje mu turo cyane muje mu turo cyane muje mu turo cyane muje mu turo cyane imijango ye ndawushinga n'ese fatumwana wa fatumwana wa fatumwana wa fatumwana wa sha fatumwana wa uranyumva uranyumva muranje uranyumva muranje soka rekure zinoci rakaran murekure mwakatsimba warekuye iyinda mwashize miki iyinda mwashize miki karava mezi atatu yose karava arava mu mihango yego mwamuteje mihango ya mezi atatu mwashize ikimu ndamwabaruza Ichi Mumuro imana wera yumose arashinganishije ugasanika zavaka kwezi kimana kera azaba umukozi imana nyine nako tubishaka pepe na mushaka muri habana ngo watu nta muntu wige zukorera imana nawe ige zakorera imana uya zakorera imana ako kase ngo nikase niko kari kazayikorera none ntikigeze kayikorera none ngo gakokoka ke karayikorera Umba nyumba neza amurangi nyumba neza bambuzi nyumba neza amutsinda ndagutsitse umva muriro witwambaje imana rekura wa murangi rekura murangi rekura yewe gadi mwena pimake imyuka ya pimake imyuka korera kwa Cesari imyuka ya ndayitwitse mu zina rya Yesu imyuka ya barangi imyuka ya barangi imyuka muteza kuva imyuka ya kumuniga imyuka ya kumuniga ibyamukorerwagaho byose ndabyirukanye mu zina rya Yesu Kwa wa mrozi Yego yakuguriye ne yari yanguriye ihene ami bihumbi 22 yego ndayafata nayo ntayajyana barayaboha aha yandi barayatwika bagakurikiza ivumbi iyo mpamvu kagerageze kagiye katanga amafaranga ngo bakagurira inka kagiye kagerageza byinshi ariko nabonaga kazandusha umugisha nagatwaye imyenda kakira agahinda nagakoreye byinshi ariko noneho urahiye abadayimoni b'inyatsi rekura amafaranga ye jamuri yo hene yakuguriye rekura yarapfuye soka agenda rero va mu mubiri we mutazongera kumugarukamo nemwumva umuriro wa Yesu icyo kimuganda kimenye amakariso amaze ingeri ndabatwitse mu izina rya Yesu rekere ndamubohora mu izina rya Yesu ndamutwitse ibyo mwafashe ndabitwitse mu izina rya Yesu nimurekure ingingo nimugende Ndabasezereye Kare mu rera kan
kandi gawe yaratanzwe. Umwana yaratanzwe. Yatanzwe n'umujyango. Yatanzwe n'umujyango. Vamo amuzwe. Ne mugende iyo tugereze na jawe umumwatirande twarakuze mwarashatse twarahafashe bugwate Kigali mwarafashe bugwate atutika ntiwigeze utwemerera ubutunzi kandi twabugu ubutunzi mwabugu yego muzamangaye baguha na miliyoni 500 muzama miliyoni 500 muzama miliyoni 500 yawe twaguha na miliyari nzaje nkora iki Nabera umukozi nkaba umurangi yego nkaba umurangi yego ngafatanya namwe kwica abantu bose wirirwa udutwika kuri televiziyo nirwa mbatwika kuri televiziyo twika hirya no hino urasuhuza ukadutwika ndasuhuza wagiye urekeraho ese tuzafate ndi wawe iwanje mashango dufatanye ntago twakorewe umugabo wo hejuru yitwa n'umugabo wo hejuru n'abanyaruguru mwe murabaye twebwe turabaje mwe murabajepfo yego murabajepfo murabajepfo abo Barabatwambuye nyine. Barabambuye. Ngereranyishe. Murama amafaranga ngahe? Murama amafaranga ngo bakorere. Murama amafaranga bakorere. Ntago twagushobora. Ntago twagushobora. Murama ngahe? Ntago twagushobora. Amaraso ya Yesu ni kiguzi gikomeye. Amaraso ya Yesu ni kiguzi gikomeye. Amaraso ya Yesu ni kiguzi gikomeye. Murahiye. Murahiye. Umuriro ni mwinshi. Umuriro ni mwinshi. Mwari mwashase. Ni mwe bindi mwakoze mu nzu ye arahatukuye mwacukuye atukura tuzamukira mu miswa muzamukira mu miswa muvemo rero mona mu bimonyo no mu bimonyo umugabo wako katakishije eh umugabo wako ntagakije ni mu cyumba yiwa batuvuye bo Ndabatwitse. Haleluya. Amen. Yesu shimwe. Amen. Narumvise ibintu mubana nabyo. Waramugendanaga mu ishashi. Iyo shashiriye? Iyo shashiriye? Ku gitanda cyawe. Ku gitanda cyawe. Njya kwikuraho rero. Njya kwikuraho rero. Njya kurashiriye? Urinde wa murosi we. Wanyumvise? Wazumvise? Urinde?